isanga ko cyo biro byangije hejuru ya mesa Muzinjendeje uyureka musubiza atari yambaza naho ntambanaga gahaje kumahanga Ticha uzajya ngo nyishyure kiramani hano Mwanyo wana kimoni angu bitaka Nalami mwge kwenza ya mwishwa ima jambo ni bichi Kujia kwa mwishwa Ima nda wazi ya vito wa duko bita Ima nda wazi ya vito Na popote ya lako visu Na popote ya lako visu Na sabe ya lako visu Sabe ya lako visu Tukajia wina misawa Wala kuzisha Pamita kila mani Mwumwe ya ramashisha ane Ramta Soleba, karibu ni kambi kazi. Vami ramashi tuai kazi iwatch mi studio. Ini mani Empire. Harabu la monde. Harabu la monde. Nsabii, go to him. Nsabii. Dahera kuri Jessica nyambo ndabise mutegereje Jessica ama kuri iki cyane imeza cyane ese sanko cyo biro byange hejuru ya mesa yagizanye muzi gize yinyuza muzi njendeje chukoka ni gere cyanga Where is the Yambazi Halime? Yambo, where is the microphone? Director? Niwande was Johnny Wu. Johnny Ali Wu. Uje wichina, uye no muhungu, mwisi tajiru kusa, nako mugabo. Mwisi tajiru kusa yitu kwa Alisi. Na sese, haricho mbae. No, neho. Ushara kumutia mafaranga. Aje wichina huye nungu kufita mafaranga witu kwa Soudy asha kuya muriji Sivyo? Ayiko uiriche kutureye Raho nyambo Raho neza Mbaye neza Rasana mafaranga nukuri None se Nakunu tukwa jana urukasi Ya mafaranga ya disappear in zenda ya huzi Kila mali gina hana Kila mali ya huzi kuichi na tashora ya ijichi Ijichi Kuchina hii kita sifjala Kila mali Ujie kuchina hui ijichi Ndi nabe shumbo Niyo mahiri kwa ya wei kujia Hollywood Kale nguri ya Ndamu zinu mdirector Michelle Yon, nuko chini shaua kuchina wilia, ora chini muri, mnye film. Ora muri fanya sawa. Kwaaji. Nchi nani ili zetu mungari ili. Mungu amashikira madavi. Esa na tijara limano. Alimano tijara. Tijara, please, gira ano, Amerika karumfashi. Ariye, tijara kawende. Mwame la mashi. Hanyuma, Axel, na guamboneri ngoni. Kila mani mwavisi minu ya duko raga. Kila mwavisi. Ha, unuamboneri ngoni. Ngoni zaagorana. Mbusi ngoni. Tijara. Kila mani mwavisi kumufiti umujinya kufachiri. Mwamela mashu tijara kame ndira na mbaenye satsani Ndajira ngo Ndi mwani ya amu vise Uzi mwenye shuri la hanga Mutuza ni mwani Na mwani kutu mwani niko
kuse mwadutije inkoni nadutije inkoni ntago zabura wenda imisiki ishije tica utajya ngo nyishyure keramani hano ntimwabibonaga inkoni yankubitaga narabimubwiye ko nzabimwishyura rimwe agira ngo ni ibikino tugiye kumwishyura ibanda bazi ibyo video wadukubita ibanda bazi rebye na popote yarakubitwe na Nsabii yarakubiswe filipita yarakubiswe ndamukubita izabo bose umukubitaga azaje n'abayisilamu bakubita ba bandi hindukira nta muntu uzi gufata bimwe byo muri primaire bese twagiye tica se ko muri mwese ntabwo mumusabira imbabazi tuba hano tumwishyure ibyo yadukoreye tumwishyure ababyemeye mushyire amaboko hejuru turebe mukubite kamwe kamwe nazongera mbere ya byose ninde warebye video dukubita Yes, na alice na jimakoze ndagite isa ekamare solo baseloga ndagira ngo unsoriza abantu umbwire gukina sinema mu Rwanda bisaba iki hari abantu benshi bajya bayandikira bambwira ko bashaka kuvamo abakinnyi ba film ese washaka gukina sinema bya musaba iki banje kubasuhuza amahoro y'imana bari namwe mwese mwiriwe iyo nkunda kugira ngo asoni cyane ndumva n'ubwo byangiza isoni gusa icyo nababwira umuntu wese wifuza gukina sinema cyangwa wifuza gukina filime biri muri wowe kubera ko icyizere cya mbere kiri muri wowe njyewe ndibuka umunsi wa mbere njye nize amategeko nize lo mfite tiri apa gureti umuntu ari kuba ndi umwavoka cyangwa ndi ibindi bindi ariko nahuye n'uyu mugabo kandi wabaye inanasi nawe n'uyu mugabo bita kiramani umunsi wa mbere duhura yambaye sene yo gukina nambaye boxe ariko utunyengenda iyo sene yambaye niyo sene berekanye bwa mbere ngiye guca kuri televiziyo Rwanda so bivuze ati ibi bisaba confidence no kwigirira icyizere nta muntu utashobora gukina kandi ufite confidence muri wowe murakoze cyane tumye ngaruka urangije Dogiteri sa please mumuhe amashyi nawe ndashaka kumenya umwe nk'iki ushobora no kubura ikintu mubaza Dogiteri ndashaka umuntu umwe ushaka kugira ikibazo abaze Dogiteri sa ninde umwe muri audience inde inde ushaka kugira ikibazo cyacu cyose abaza Dogiteri sa ngwino wiruka wirukanka cyane Hana wewe sirikari chunga neza we ana ndiye sirikari uyu reka musubiza tari yambaza naho tsambanaga ngaje kumahanga naho tsambanaga niko ndagunwa kugwagwa ee naho tsambanaga cyari kibazo kiri urakoze umumera bake hanyuma Dogiteri sa nashaka kukubaza kuri costume wambaye iyi myenda wambara uburyo bugaragara muri sinema ubita mute cyangwa se bisobanuye iki kuri wowe wabaza yangisi ni wunyambikaga yangisi ni umwe mu bantu bambika abasitari hano mu Rwanda ngo niwe wamuhitiyemo ibi bintu ni wunyambikaga yangisi iri kote ryako nshaka kuricuruza none hari umuntu ushaka kugura rino kote rya Dogiteri sa ikote Nizo ushaka kurigura? Nshinze. Ushize hangaye? Nshinze baraduha miliyoni. Indi? Miliyoni. Indi uyiguha? Umukiriye. Nkundaga miliyoni cyane. Ndigurishe. Nindi ushaka kurigura? Wakuyeho komisiyo. Ari itahana uyu munsi. Yee. Hangaye?
Ashizari chere maganabi, mishizangai. Turasa, undi. Umenye ndi chiri ditsi. Ozi ngubungumunu rukutanga maganabi kuikoti ndi kuchamirioni. Ngubungubuli disama sekondara. Reka mashiri, reka mashiri, bigira imbere, muzuri se abantu turi kumwe, tuba tugomba gushamungera isose, tugashimira urugamba rwa sinema rwo gutera imbere, dushimira ubuyobozi butuma buri kimwe cyose gikunda. Bamwita Nyambo Jessica, bamwita Killerman, ari nawe washinze Killerman Empire.